Ué! Uera! Arenga mama! Alistana, arenga, mwuse mwuse chai! Mama, jyo sindi ujye ku ishuri nabonye papa. Mwicare mumwe, papa ji ari hano hirya arimo aritegura agiye ku kazi. Oya, icara umwe. Ibyamabyihore dusenge tunywa icyayi. Umeze neza se muhungu wanjye? Ndabona uri kugenda uba umuntu mukuru. Urabona ukuntu urimo kugenda ugabura se. Ubuse Alicet, ubundi ko ndeba uri kugenda ukurabona niba umugabo uzabike? Reka papa, njyewe n'inkora nzabikika. Ngo? N'inkora nzabikika. Uvuze ngo uki mwana we? Ndakubwira ati ngo njyewe n'inkora nzabikirwa. Kubera icyo ushaka kubikirwa, irisishyana. Ariko se papa, ntabwo uzi ko Imana irebera imbwa itajya ihunja, kandi abagabo bararya imbwa ikishyira, ubwo se ntabwo nzabona ari umukire? Ndaje mbagezeho. Ndabuye yabaye ikintu we. Mujye kumushakira, mujye kumushakira undi we na mayi bamujyane kwa muganga. Dureba inzu igiye kutugwa hejuru. Uwo ntabwo uba uri kubireba. Wazahamagaye papa akaza akatwubakira inzu akanaduha n'amafaranga. Ariko koko Sandrine, ntabwo nakujije icyo kiganiro cyo kumbaza so. Njye rwose icyo kiganiro simba ngishaka. Ese ubundi mama, papa ni nde? Ubundi sawa, ubundi se yakutwaye iki? Muka! Karame? Nizere ko umurwayi wanjye ameze neza.
umurwayi mwamutindanye mwamuzanye mukerewe ugize ngo madamu wawe nyine ntiyabashije kuba oye umugore wanjye yumwe ko ntazansiga we oye cyo muzanye ahangaha ni papa uhora umbaza buri munsi dore papa wawe yarapfuye nanjye naramubuze nari papa wanjye yarapfuye sandri ihangane mwana wanjye nanjye basenze iki Hani. Ya, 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 ya